Umukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Okay, ushize twabigenze duhenze, twiga Ikinyarwanda. Ruratinyitse, ruratinyitse, murasubiza. Ruratinyitse, urarumenya. Ruratinyitse, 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 turasubiza. Ruratinyitse. Ibintu bitatu abasore batinya, si ibintu byumvikana kandi mborohereje, bitangizwa n'inyuguti ya U. Mwabimenye? Ruratinyitse, ruratinyitse, abasore batinya iki? Urugo. Muri birimo biraza. Ruratinyitse, ruratinyitse, abasore batinya iki? Urushako. Nanone ruratinyitse, ruratinyitse, abasore batinya iki? Uwo ninde uvuze Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha? Ntabwo rutinyitse. Okay, tujye ku bakobwa noneho. Ibintu bitatu abakobwa batinya bitangizwa n'inyuguti ya U. Ubukene. Arakoze cyane, amashyi yawe. Icya kabiri abakobwa batinya ni iki? Yes, umusore ukennye. Yego ye, nibyo hariya. Icya gatatu abasore batinya ni iki? Abakobwa batinya ni iki? Yes, yego, umusore udakize. Nibyo birimo biraza. Nari mfite ubwoba yuko mutari buze, cyangwa se Merisi ari budukore nk'ibyo badukoreye tugitangira stand up comedy. Twaperformingiraga mu bubari, hano hari screen iriho Atletico Madrid na Barca, hano hariho screen iriho Chelsea na Arsenal, hariya hariho screen iriho Paris Saint-Germain na AS Roma, hano hariho screen iriho Amavubi na Senegal. Urimo hagati, iyo waperformingaga ugitangira blague, abantu bose wabonaga bameze ngo waperforminga ujya kuri runo ruhande, ukabona bahise bagira ngo, bavuga ati barakurikiye. Wagaruka kuri uru ruhande, ukabona bose ngo, waba utaranatera punchline bitaranageraho, ukabona ngo haha, ah, shadebere bamugurishe kabisa. Ukibaza ko navugaga iby'ubucuruzi, ibi bije bite? By the way, njye nigeze kugira umuchéri w'umuveterineri. Umugore wanjye nawe ntiyari abizi. Yajyaga anera umutobe, bakambwira ngo nzajya nzihaha nawe azibage, barabyize. Yarankundaga cyane uwo mukobwa, yarankundaga. Ndabyibuka rwose, kuri anniversaire yanjye nibwo nari ngiye gutandukana nawe, ngiye kumusezera nsubiye iwacu, muhereza agakomo kanditseho "Happy birthday", nako mama yari yampaye, kanditseho "Happy birthday". Arishima, ararira, aravuga ati uyu musore niwe wa mbere unkunze. Ni gute ufashe agakomo nk'ako kakama atari n'itariki yanjye y'amavuko? Wagira ngo wayimenye. Ndamubwira nti izaba ryari? Ngo mu kwa gatandatu. Ndamubwira nti ushimishijwe n'iki? Ngo ubimenye hakiri kare, ngo ufashe atandatu ngo irangiye, ngo n'andi atandatu agiye kuza, ngo bihurizamo hagati. Ankunda kubi. Ndabyibuka tujya kurekana, yampaye impano ya biscuit, biscuit y'umutima. Murazizi biscuit y'umutima yanditseho ngo "I love you, Patrick". Ndakabika, mbura ahantu nkabika hizewe, nkashyira mu gakarito kari karavuyemo isabune ya Giv. Buri cyumweru nkazajya kukareba, nkumva gatangiye guhumuraho isabune, nkamwibuka. Buri munsi nkajya kukareba, nkasanga kari guhumuraho isabune. Karagenda karasaza, kareka gusa umuhondo, gasa umweru, amagambo yanditseho arasibana, wakareba ukagira ni isabune ya Giv ikase. Mama umunsi umwe aribeshya aragakaraba. Yarankundaga pe. Ndanabyibuka rwose rimwe. Okay, hano hari abana barimo. Okay chérie, ibi ngibi ni blague, ntugire ngo byarabaye. Nta mu ex wanjye n'umwe utazi, kandi sinjyamenya n'amakuru y'aba ex banjye, uretse umwe uherutse gushaka. Umukobwa bwa mbere, bya bindi nyine bya mwa, niwe wa mbere twabikoranye. Ibyo ku munwa, ariko impamo y'Imana, banamwirukanye mu rusengero, baramuca, bamuhagarika muri korali. Noneho ikibazo ntabwo ari uko bamuciye mu rusengero kuko ngo twasomanye, ahubwo ngo ni uko ngo twasobaniye ngo hanze y'urusengero, ngo mu nyubako y'urusengero rutaruzura. Uwo mukobwa, ariko njyewe ndibaza ikibazo ngiye ngira kimwe n'iki ngiki. Korali za kera wabonaga zifata umuntu ngo yakoze amakosa zikamuhagarika. Noneho iyo baguhagarikaga mu rusengero, ngo hari ibintu utabaga wemerewe. Wabaga wemerewe kurepeta, ukaba wemerewe kujya mu rusengero ukicarana n'abandi, ariko bagera igihe cyo kuririmba bagahaguruka, wowe ugasigara wicaye, bakaririmba wicaye, kandi ngo baraguhagaritse. Nkavuga nti se baraguhagaritse cyangwa barakwicaze? Reka mbabwire, uyu munsi ibi nta nubwo ari urwenya, bino ni ibintu bya nyabyo byabaye. Imyaka 8 irashize nyogokuru wanjye yitabye Imana. Amashyi yanyu ari he? Byari ibihe bitoroshye. Nyogokuru yari umuntu nakundaga cyane, yarapfuye. Nibuka ko twari tumaze iminsi 3 tubwirirwa tuburara, kuko ari we wadutunze, tumweguye ku buriri aho yari aryamye bro, dusanga ku musego yari afite 800,000. You understand? 800K. Impamo y'Imana, umujinya uratwica, turavuga tuti kansiri natwe aya turayagushyinguramo, urabeshya turayagushyinguramo. Ayo mafaranga niyo yavuyemo ibintu byose twakoresheje mu kiriyo cye: isanduku, imva, korali y'abarira, imipira 40 yanditseho ngo upfuye ukiri muto, byose. Noneho actually it's not 8, it's 6 years, ariko because of it's a true story, ntashaka ko famille izabimenya, nongeyeho 2 kugira ngo wumve ko hari undi munyogokuru. Ariko ntababeshye, it was in COVID, she died in COVID. Cya gihe gushyingura byabaga ari abantu bangahe? Bangahe? Abantu babaga bemerewe kujya ku kiriyo, kujya gushyingura n'abantu bangahe? 15. Warapfushije muri COVID. Abantu 15. Listen to me. Twagiye mu rusengero tugiye gusoma misa yo kumusezera, tubaze dusanga turi abantu 24. Padiri ati ntabwo dusoma misa abantu 9 batavuyeho. Abana yari yarabyaye mu botisimu barasohoka, njye nari umwuzukuru we. Abana bari barabyawe n'umugabo wa kabiri barasohoka, bose barasohoka. Korali y'amarira hasigaramo abantu 2, dusigara turi abantu 16. Birananirana. Padire yakuyeho abadiyakoni, ababanuza abandi babahereza 2. Byarangiye dusigaye turi abantu 16, bitari bukunde ko bari busome misa hatavuyemo umuntu umwe, kandi twese tubona turi ingenzi. Dusohora kansirida. Amashyi menshi cyane kuri Rusine. Abakinga bongera impanuka, abakinga bongera inka mu zindi. Abakinga. Hongera inyana ubwatsi.